Rafi, Umbe Rafi, Umbe Rafi, Umbe Rafi, Umbe Rafi, Umbe Rafi, Umbe Rafi. Yesu nashimwe, mwene data mushiki wanjye dusangiye urugendo rujya mu ijuru. Ndibwira ko tumaze iminsi turebera hamwe amakuru y'umuri Esteri, kandi uko tugeze mu rahazi muribuka ko twari tugeze ahantu Hamani agiye gusaba agahanga ka Moridekayi w'umunyamwuka w'umunyamasengesho. Birangira aho twarabonye ko ataravuga icyamujyanye, twabonye ko umwami ijoro atari yaryamye, ahubwo asaba yuko umuntu uri hanze yakwinjira. Hinjiye Hamani, amaze kwinjira umwami aravuga ati umwami akunze kuba hajya mugenza ati bajye bamuha imyenda, imyambaro y'umwami, farashi y'umwami, bamwandika impeta y'umwami, bamuzengurutse umujyi bavuga ngo dore uko umwami agenzwa akunze kubaha. Ibyo rero baramubwiye ngo ugende ubikore Moridekayi, nta na kimwe kibuze mu byo uvuze. Ibyo mwibuke ko batamubaje icyari cyamuzinduye. Amasengesho atuma abantu rero batagera ku ntego zabo nubwo baba bazindutse, niyo yaba yazindutse. Kandi urebye kwa Hamani hari igiti gishinze inyuma, yari yateguye ngo ibirori aza gukora. Yibuke ko twabonye ko ikintu naje kumenya kandi cy'ukuri ni uko Satani nta bubasha dufiteho. Satani nawe ajya gusaba, kuko urabona ko yuri umuntu w'Imana. Nzajya mbisubiramo kenshi, nta gushobora kuba mu kiganza cya Satani ngo uri mu kiganza cy'Imana icyarimwe, ubu uri hamwe muri aho. Niyo mpamvu ubona ko Yobu yari umuntu w'Imana kugeza ubwo Satani amutinya, arangije ajya kumusaba, akajya asaba. Ni ukuvuga ko iyo uri mu kiganza cy'Imana, ntabwo Yesu yaravuze ngo intama zagenda zizinda zo ziranze, kandi ntawabasha kuzinkura mu kiganza. Uwazimpaye data, uwazimpaye ruta bose. Ni ukuvuga ko niba ni mu kiganza cy'Imana, Satani akaba yagambiriye kungirira nabi. Bibiliya ikavuga ngo ntabwo Imana izemera ko ngeragezwa ibiruta kwizera kwanjye, hamwe n'ibigeragezo zakira kanzu kugira ngo nuko mbisohokamo. Bivuze ko abantu bakangurira kuba mu kiganza cy'Imana, ni gute umuntu aba mu kiganza cy'Imana? Ni ukureka gukora imirimo ya Satani, kuko ukoze imirimo ya Satani ubaye imbata ye. Ubona rero ko Moridekayi yari azi neza aho agomba kuba n'aho agomba kwifata. Tugeze mu bice birindwi umurongo wa mbere. Aranditse ngo nuko umwami na Hamani bazana Esteri umwamikazi mu nkera. Umwami na Hamani bazana na Esteri umwamikazi mu nkera. Kuri uwo munsi wa kabiri umwami yongera kubaza Esteri ati bari mu nkera aturasaba iki? Umwamikazi Esteri ukagihabwa, urashaka ko naguha naho cyaba naho wasabira umugabo n'igihugu nawuguha. Nuko umwamikazi Esteri aramusubiza ati niba ngutonyeho nyagasani ukabishima, gusabye agahanga kanjye ndetse ukize n'ubwoko bwacu, nicyo ngusaba. Nawe tekereza ijambo uryumvanye umudamu wawe, umuntu avuze ngo ndasaba agahanga kanjye, uryo ni ijambo ry'abaturage, ni ijambo umuntu utagira kirengera avuga. Ariko urabona ko Esteri avuze ati nubwo uhora umbaza icyo nkusaba, urashaka kumpa igihugu, aturame igihugu se ndiho, atabwo akagahanga kanjye bakagiye kuvaho. Ati ndetse si njyenyine na bene wacu. Iki rero nicyo cyerekana ko ushobora kuba ibwami kandi agahanga kawe kari ku isoko. Iyi niyo mpamvu rero Esteri nawe azahitamo gusenga, kubera ko dushobora kuba turi ahantu dutekereza ko nta kibazo dufite kandi gihari. Buriya amasengesho akuraho ibyo tuzi ibyo tutazi. Hari igihe umuntu yicara akavuga ati nta kibazo gihari rwose, wareba imbere wareba inyuma ukumva nta kibazo. Ariko kankubwire, Esteri yamaze kumenya ko hari abamwanga. Ni ukuri uzajya umenya ko aho wicaye n'aho uri
nubwo wabuzi ko nta ngorane naho uri hakomeye urabona ko agahanga cye n'umuryango we nibyo avuze saba kandi ntago bisaba kaho ntacyo byaba niyo mpamvu Mordekayi yamubwiye ngo nutagira akamaro mu gihe nk'iki ntabwo bizabuza abayuda gutabarwa ngo binyuze mu bandi uretse wowe ngo cyakora wowe n'inzu yasomu zarimbuka ni ukuvuga yuko hari igihe umuntu abona afite ikintu cyose yumva akeneye cyangwa ari ahantu yumva hari umutekano ariko ntabinye byinshi nyuma yaho ari nubwo Resiteri yari ari ibwami ariko igiti cyari cyashinzwe niyo mpamvu rero yavuze ati ibi bintu ni ibyo mu mwuka ari igihe ubona ibintu bisa ari ibisanzwe ariko uzajya ushakira igisubizo mu mwuka Imana iguhe umugisha nawe aho uri naho ukora naho wirirwa ube maso kandi usenge Imana ikugirire neza Far from me, for trouble is near, and there's no one.